Ndi Papa Sava. Buriya rero nanga kutajya wemera. Gusa urashike. Icyo nashakaga. Icyo washaka ntamekanye. Ndakurasa atatu atatu, agarukane ane ane, 8, 10, 12, 13, 12. Menura ni nyirasa. Yirasa. Fasha. Henura. Singaya nese. Yego. We ni ndayirasa angahe? 4, 8, 3, 6, 8, ngutebe niyi. Wowe kora. Gereka. Kora naho kuvuga. Gereka, gereka. Ah, musaza we. Shaho. Imyaka myinshi itangana no Ubwo ntunkangiye. Ariko se ndagukangira. Ndagukangira ko imibare nzi ngiye mpagije. Have nkurasa atandatu. Hari yurangiye. Egera se. Ubu se uri Wabazi zawe se. Ubu se ko wibisoro waca ku ihene iziritse? Ko se muzehe. Watuje nka kurasa. Watuje nka kurasa. Singaya ni. Ane ntabwo arasi. Ngaho komeza. Rasi. Yongera urebe atandatu ntabwo agwamo hano. None se. Nta kimwemera mwazaza we ko twe twabugurije kera. Dore. Dore. Atandatu arashiye. Arashiye se nyine. Have nze. Komeza uyabare nyine. Dore. 7. 6. Akuvunira umuheto kuri 7 hirya iriya. Ntabwo ngutebye. Ntabwo ngutebye. Aya si 8 afata 7 aha ngaha. Ntabwo 7 afata 4 nkaza nkakurasa. Dore. Ngaho urazane. Ntacyo. Yigavuze we. Urazikizwa n'iki? Urateresha rumwe nk'uruyuzi. Urazikizwa n'iki? Nizihe se? Ni inkwimi se? Ngaho bikore. Uretse. Bikore. Karame. Ninde urimo kurasa undi? Oya, jye none si ukumurasa, ndimo kumukubita amakompura. Ndimo ndigisha umuntu hano nuko atemera. Aho binikaga. Reka da. Wari wigisha umuntu akanga gufata. Ariko niko muze. Ndakumva. Wenda ko ari we mukuru. Igisoro iki, igisoro n'ubwiru urabizi wowe? Igisoro n'ubwiru? Kubanza mbiziho gakeya. Ko hari ukuntu ngo bavuga ngo urusoro. Urusoro urumva icyo bivuga? Ndabyumva. Urusoro nanone uzahande biva. Mu nda. Ariko abantu urusoro rwo mu mbunda burya. Urusasu. Ubwo nyine abiga urusoro kurasa se hano urumva hari igishyashya bazanye. Niko Papa Sava. Umbwiye urusoro reka uranyiteje. Aka kantu kitwa ngo iki kera kuki? Oya, aho naba nkubeshye. Kitwa indibu. Kakera ku kiriburibu kimeze nk'insina ubona bahinga mu majaride. Indibu. Aka kitwa indibu yera ku kiriburibu. Indibu. Kigisina kimeze nk'insina kigira ibikoma ariko ntikera Oya, igitoki. Bikunze no kuba bigufi. Mbihuza n'ubwiru, indibu, ubwiru, urusoro. Ko ndaje mbikoreho ubushakashatsi. Urabona igisoro mwe mu mukino gutya mugenda gutya. Ariko buri ukubisemo ikintu bita ubwiru. Bita bihinduka ibindi. Reka da. Ntabwo wari ubizi se? Njye mbyumva. Reka da, buriya ibyo bintu bavuga ngo imivuno ngo ndagarama ngo ndagirane. Ndakurasa umutwe ngo ntebe ngo ngire gute. Zabaga ari kode. Ni amakode. Buriya abantu bajya bagira ngo nibo bagira ibintu uzi ibyo bita za esheke muri biriya bihugu byo by'iryo iyo ngiyo ruguru. Biriya bintu bakina bemeze biriho udutwe tw'amashovari. N'abami n'ibyo byose. Gutya agende shovari gutya ndamukuraho gutya biriya igisoro cyacu kirarenze. Buriya hari igisoro gikoreshwa mu buvanganzo nyemvugo bwa rubanda. Ni iki muri gukina nyine? Noneho na ubuvanganzo nyemvugo nyabami. Ubwo kirahita gikubita mu ki? Mu bwiru. Mu bwiru. Ariko nta muntu umenya ngo uru ni urusoro ngo afate uru rusoro ahita aruhuza n'urusoro mvamuntu. Uri kumva icyo kintu? Reka nshakishe ibintu. Ubwo muzabaza muzambwira. Icyo nshoboye ni ukuzishorera. Ukagenda urasa ugahita uvunura ukagaruka. Niba ngarama mvana mvunagura twanyaguza ngiye nkubitira muri ngarama. Urumva? Ubu naciye Ikindi gisobanuro. Njye nari naciye umuvuno bita ruvuna abataka. Muze Karame. Uze kwiga kuri icyo kintu bita indibu. Indibu. Indibu, ubwiru. Birajyana aho. Bo. Ansubije inyuma mu mibare. Oya, nari ngiye guhita nkuvuna mu muheto. Ansubije inyuma mu mibare kuko nari ngiye guterura, buretse nkwereke, nari ngiye gufata 7. None se hari aho 8. zagiye? Enye, buretse 8, 8 zigafata 6, 6 7, 7 hano zigafata 4, 4 agafata 3, 3 Pasiteri. Muzehe. Uraho. Urakibukurigara. Ukomere cyane. Komera. Hirya uraho. Iri solution. Ndaho. Felicitation rero. Merci. Naha nahise. Umusaza, urabona ukuntu noneho ubwanwa buyaga. Bari mu rugo. Ndanemeza mungize uriya mwana. Burabuzwa n'iki kuyaga ntibabusiga. Wagira ngo yabukojeje mu isupu y'ihene. Yego, wagira. Akana gato nk'akana agomba kunsazura reka. Cyakoze reka nkubwire. Maze inda yaje maze. Abasore b'inda batwaye ubwa. Ariko muzehe. Nama. Oya. Hamagaza wa mukobwa ari. Mukobwa se. Veve! Zana agatebe. Oya, mwabemeretse se. Veve! Oya. Warebye agatebe ukaza ukakira Ariko se umushyitsi. shyamba yateka banza. Tugumye tukuvugisha uhagaze nibaguha agatebe. Banza kareba uriya muntu. Oya, icara unatubwira amagenzi yawe. Unatubwira ukuntu urugo rumeze. Bite sha ndaho. Itoto ryabaye itoto cyane. Shabuze twatoze ko zikubita hasi no kuri kwiba. Ni kubita hasi. Ahubwo ni kurushaho kuba umusore. Hari icyo mbazanira. Nakwakira gwaka. Oya, nakubwira ka. Ariko se Za zindi zo mu zamusuka mu kirahuri se ntazihari. Niko ye. Zimwe. Mwabemeretse sha nkareba ko. Oya, Wirukanswa ni. Kwega gatuza ubona ukuntu uza kwiyakabyiza dore umujyambere w'ubu ngubu iyo mfunze neza ntabwo kumupeza biba byoroshye. Ego ishize umwari huriya mu nzu. Bagusukire kuri iyo muzehe. Nansukire ku. Bina byiza mwama. Zari kerese mwazimaze. Zirahari niyo nagira ngo umenye iyo nabasukira. Nabyo arikeri. Nagira mu rugo mpumurira madamu rikeri. Noneho nutindana ndagukubita. Nashakira agafanta se. Ni agafanta. Yampaye. Niko bigenda. Uruko niko zubakwa. Uramuyiheze. Mumpe kasitoro nta kibazo. Ngo niko zubakwa. Umusaza avuye ku izima cyabugwa. None se bimeze bite? Toto ryanjye riraza. Ubu uricara nijoro ukicara ukavuga uti ni mu kwezi kwa buki nk'abandi. Urakabwira uti sheri kagahita ngo wihane. Niko. Aranyubaha pe. Humura ashyitse umutima hamwe ntawe urwenda kujya. Arenda guca amazuru yiruka. Uzi ko wagira ngo rufite amapine. Oya jewe ubu ndimo kure. None se ubundi muba muganira nk'ibiki? Ntigafite harya ni 26 n'itanu. Ariko digidigi nawe isigaho. Oya. Ese wabuze ibyo abantu baganira. Uvuga. Oya, sa n'ubwira nk'ikiganiro. Ni wowe utera story, ni wowe utera. Njyewe utera story ariko. Bambwira ko nzamutetesha nkamutonesha. Kakambwira ngo ni byose muze. Ubwo si ibintu byo kumutetesha uzabibona bya buri munsi. Ujye kwa mezi abiri. Yaramaze nk'umwaka. Uruzi ikibazo ugiye guhura nacyo. Hagiye kuza ibihungu by'inkorokoro. Urumva? Bizaze bino urimo kwiga kuvuga ngo turi kubwira ngo ufate akantu gasembuye ukiyakwigira utyo. Ibyana bifite agatuza. Urumva? Biraje bimukorana akazi kose. Reka nawe izo nkuru zawe. Oya. Mba mukomva nkubaze ahubwo. Oya mukomva. Udatuma muzeho umutima umuva. Ngwino nkubaze mukomva. Ubu nuwajya komanga iwe agasuhuza yajya agira ngo araje. Urumva rero. Gaje kumwononera. Oya. Niko. Ye mukomva nkubaze. Ya mwana yahisemo da byararangiye. Hano bafata imyanzuro. Byararangiye. Imyaka ye 50 akarusha. Ndashaka kubaza. Yego boss. Tungi yakoze. Eho ya. Wese utaramara iminsi 2 uje kurya burushete. Oya. Nyine kubera ko tuba turi gukina ubute nk'abana. Ari tunangiye kuvuguruza hano kugira ngo ndebe ko nakwakira. Tujyana mu rugo. Yego twajyana mu rugo. Naringize ngo inge siranze. Reka. Umusaza yaricaraga akihererana umutwara kwa Piganzenze. Urumva? Bayibagaga ameza. N'ubundi bamuhaye iminsi. Bamuhaye iminsi. Batamezi menshi nasa. Umugore azakwicirayo. Umugore azamukubitirayo. Reka nkubwire. Bamuhaye amezi 3 n'ubundi ukajya bintu byawe byo kujya kunywa amasupu y'umutwe w'ihene. Ugomba kumenya ko ushinze urugo ukajya usangira n'uwo mu rugo. Uzaguterura gukubita hasi ku kabari. Ahubwo batoroshye. Reka ngere ko ubwo umwana adahari. Bagomba kuncabukiza n'imboro. Oya mara n'agafanta kahuta kamaze. Wenda ndagaruka nta kibazo. Nagaruka. Ubu mwana ari ugaruka ujya he? Umuntu Nta n'umuriro dufite, televiziyo yapfuye, uruhande arigunze. Niwe ugiye kuba televiziyo. Oya, nta kibazo, ariko ari muri ruhande. Saza ni ukuri kw'Imana, yavuye ku izima. Reka wenda nshobora no Oya, kuga ujye usome utamanuka n'icyayi. Ariko muracyagira urukundo ushaka kera. Cyangwa unayijyana, icupa rizaba Oya, rigaruka. nta kabiri ni izina nta no kunywa. Nta no gusoma. Nta n'umugore yamenya aho mvuye ahubwo. Sa turi kumwe rero. Pasiteri. Yo miri solution. Sawa rero, urugo rwiza. Ariko muzasure kabisa. Oya, rwose nuko tuzaza. Umusaza ariyanga Jacques ya Mungu. Amaze no kubyibuha da. Kugira urugo ni byiza kabisa. Chérie. We mon ami. Ukuntu iki cyana kigera. Shu. Aka kanya se. Ko nta kintu nkeneye ku ibintu byose biri mu nzu yaragiye. Kuko ari igihe ntabwo ndi kubyumva. Harimo umuntu barimo vuga, harimo umuntu, harimo umuntu kandi ndumva ari umuhungu. Ndica umuntu, baramubwira, ndica umuntu, Mana yanjye. Simubonye, simubonye. Nyamuneka munzanire, munzanire. Nk'aka ni agafashe. Kazanye. Ahubwo se ibi ni ibiki none? Ahubwo komanga nimusohora cya gihumura. Narongoje we, niko ndarongoye kandi ari indaya gusa. Nta soni. Ni kwa tanu. Daruka reba sha. Uri kujya hese? Ndakubonye ntumbonye. Urumva ufite imbaraga se? Eh? Ushuko inteza imyangaro ndende ngo nizituzuye, ngo nanjye mbonye amagore. Ese urimo Ngo urajya? nanjye ngo ndarongoye, ngo mbonye za Urimo urajya abakobwa he? beza batoya ngo bazashakishe, naho ni indaya mbi y'igihomora. Sha, nta n'isoni koko. None se ubundi muzehe, wowe byagenze bite? Bigenze bitetse ko mvuye aha ngaha ngiye gushaka umuntu ushyigikira w'umugeni wanjye, namara kugenda agahita nyiza iryo bara ry'umusore bakirigikopesha. Ibi nari bikwiye mu rugo, utabizi ko bijyanye. Wowe byagenze bite ubundi? Wowe byari bimeze Ubwo bite? ntabyo uzi muze. Ariko se ubundi njyewe Vuga se neza. None se mwaretse nkitahira? None se utaha wari Ese ubundi ninde wakuzanye hano? Gusa ubundi si wowe wabiteye. Byagenze bite nyine, vuga. None se si Madudu wabiteye? Yabiteye ate se? Njyewe rero none ntabwo ubizi ko njye nize amashanyarazi, sinayo nkora? Base wandekuye. None aha ngaha hari harimo amashanyarazi wari uri gukora? Njyewe reka nkubwire ibi Ayisobanure ngibi neza. rwose njyewe naba ndi kuzira ubusa. Njyewe Madudu twahuriye hariya munsi neza no kwa Piganzenze, nabona nifitiye amatoronovisi, ahubwo n'amatoronovisi yanjye nari nyibagiwe. Buretse nyine. Noneho arangije arambwira ati se ngo ko hari agatara ngo katari kwaka neza ngo mu cyumba iwanjye, ngo waje ukakanshyiriramo. Ndangije ndavuga ati: "Okay, niba mbonye ikiraka njyewe nyange." Nibwo rero naje nkahita mvuga ngo reka nze nkamumanikire, nta kibazo, nta Agatara nubwo ugashyiramo. bitinda. Oh. Ndangije rero ndaza nkora agatara, maze kugashyiramo kamaze kumera neza, mbona kari kwaka, Madudu uyu nguyu atangira kumfatafata, atangira kunkoraho. Niko muko. Turi mu cyumba. Mbega uburaya bubi! Wanyu bakubaye nkwizeye, nawe uzi unyishimiye, nawe kumbe kweri wari ufite yari ingana gutyo. Tarukareba kutavuga se. Nuko rero turangije Aha, gukora aho ngaho agatara. Urumva ntari kurengana koko? Nawe ari wowe, nawe mbwira, ibyo bintu, iyo situation ikubayeho uri mu cyumba, wowe wabigenza gute koko? Nawe mbwira, ni ukuri kw'Imana. Ese ubwo muze, ubwo wowe urumva bimeze bite? Mwabwa icyifuzo cyawe wa wanda yawe nako. Ntiwongere kuza gukora ikosa ryo kunyita Ntabwo indaya. tugaze turongera tubane nawe. Ndakwiyamye wagasaza we, urenda unyita indaya hejuru y'iki? Ntabwo maze amezi 3 ndyamyemo hano, amezi 3 ndyamyemo nta kintu na kimwe ukora. Uryama se? Nta Ntabwo urya? soni. Ntabwo urya? Ntabwo ndya, iwacu naryaga nkananywa, nkaswe kwirwa ndyamyemo hano, nta soni. Uyu mudamu nako ko ntabwo ari umukobwa wabuze ibyo urya. Nese muzehe yazanywe no kurya? Ibi si byo mu bantu, ntabwo aho nanjye kubiza ntabwo hazi. Maze kugenda wibikiza abagabo ntazi aho badatuze ngo urakoresha amashanyarazi. Ase ubwo uragira ngo nkwibutse Hano si bingana umuzi wanjye. gute koko? Ariko Ubwo muze, ibi nkwibutse. nakubwira ni ukuri, iwabo ibiryo byarahabaga, ntabwo yaje Nta guhahira n'ubwo ukitwa ahangaha. umukobwa, uri umudamu. Afite Ubu tuvugana. icyamuzanye. Ariko Ubu tuvugana. twarakubwiye. Ngwaye iminsi ye 3, ubitekerezeho ugende ujye iwanyu, sinkiragukeneye. Madudu, twarakubwiye wanga kutwumva, ujya gusanga aka gasaza. Ubundi aka gasaza wabonaga Ese ikibazo kazakumarira ni cyo ugifite? Wabonaga ari ikintu kazakugezaho na kimwe. Tukubwira Salima, twigendere. Ya muze, uviremo mu majonjora kabisa, pole sana nyine, ntakunde. Icyo wamenya gusa, nta kintu bimbwiye ngiye gutandukana nawe, si ugupasura se? Wibuke ko twasezeranye ivangamutungo risesuye. Udupasura? Pasu pasu. Ntacyo, tuzapasura. Ibyo se bintwaye iki? Umwana se usigiye. Ahubwo twinjire. Madu, wampaye izo coronavirus? Urasenyera ngo yo utasi cyangwa utumuke. None se coronavirus zagenda? Kunsenyera urugo gusa.